Wowe uri umugore wa Satani. Nicyo kintu kinini navuga. Ngaho mushiki wa Satani we, ngaho wegenda. Reka nkubwire n'akandi kabaye bibagiye kubwira. Ubu Gloria aratwite. What? Gloria aratwite, ubu turi mu byishimo. Soni. No, aratwite? Haya, kanizere ko ambeshya gusa. Niba ari byo, oya, Gloria si yaba atwite ati? No, oya. Okay. Ikintu ngiye gukora, uriya ni ibyishimo azanye hano, urabona ukuntu aje anyishima hejuru. Buretse ndaje mbirinyemo ibyishimo byabo, ndaje mbirinyemo nkwereke. Kaze njye kureba wa mupfumu. Ndaje ndaje nye mu byishimo byawe ngo uratwite. Debora nawe buretse atwi, oya, oya. Gloria aratwite. Eda. Chou, bite? Gusa ariko wanyanze nubwo nanjye ntorohewe kuri weho, umwana ameze ate? Amazi nyine nawe urabyumva, ashatse kuba nyine umuntu ufite umwana kugenda aba ari ikibazo, ariko ndagutekereza nyine, nawe urabyumva. Gusa ndagukumbuye mama. Sha, nanjye nuko pe, nanjye nuko, ariko ndi hafi kuza kugusura, na bebe aragukumbuye. Ndabyumva, ubu yarakuze cyane. Yego sha. Umva, ngufitiye inkuru. Naho rero inkuru bahuranye icyo. Ntizijya zishira, ntizijya zirangira, ariko wumve ngo ngufitiye inkuru ishyushye. Ese ndayita inkuru? Ni surprise. Surprise? Yes. Wow, kambwira. Banza utegure amatwi yawe neza kugira ngo icemo yumve neza. Amwe. Ari Kame. wakwemera ko ubu ntwite? Mama we! Urambeshyira umwana ngo wumve emotion zanjye, wimbeshya. Urabizi ko ntakina iyo mikino. Arise we, tuzanye turi kumva n'ibyanya twagira ngo kurota. Bwira umutima wawe utuze. Ari tuza, wumve ngo mbwira, uratwite? Amasengesho yacu ntabwo apfuye ubusa mama. Haleluya, mwana wishe, Imana ishimwe kuko. Sha nyine twagiye kwa muganga nyine baratubwira ngo ndatwite, Rugamba arasara. Mwana wa, nanjye ndikumva bimbe. Yaje avuza induru, ndi kukumva nyine. Ariko ahubwo se bro, basi yo, ubu se nje nguhobere se? Basi umeze neza se basi? Sha, ameze neza biri aho, gusa mba numva naracitse intege mu mubiri. Nawe twari ibitumbwe by'imyembe. Oya. Ibijumba byokeje. Ntabwo nshobora kuba ntaragera icyo gihe, ariko mba numva ibintu byo kurya ntabishaka. Reka nkubwire rero bro. Narakubwiye ngaho imbaraga z'umwana w'umuntu zirangirira n'iz'Imana zitangirira. Ni ukuri. Ubu noneho wemeye ko Imana ivugana natwe? Cyane ahubwo. Wemeye ko iri kumwe natwe? Ahubwo reka ngusabe imbabazi. Oya sha, oya, nta mpamvu yo konsaba imbabazi bro, ndabizi, ndabizi, turi abantu umubiri urananirwa, sibyo? Sha. Imana itabaye, ni ukuri Imana. Yankoreye ubukwe, impaye n'umwana mu nda, ni ukuri. Kuko nawe ntaguherekeza kwa muganga, nujya kubyara n'igihe tuza. Twajyana nanjye waramuherekeje rwose. Nta kibazo, ndabikwemereye, ariko wumve ngo ni amashimwe hano, nawe ushima Imana. Numvaga ntatuje ntarabikubwira. Uravugisha ukuri se? Sha, urabeshya. Debora, urimo uraseka? Riri igiye kuzanye hano. Urimo uraseka? Uje gukora iki? Njya gukora iki? Mbwira, uje gukora iki hano? Urumva mbese urashaka ngo nkureke ku byo wambwiye, mvuge ngo Debora koko yisubiyeho, reka muhe amahoro ye? Hey! Riri, umva nkubwire. Ah, Umva nkubwire, urabona ibya nyine byarangiye. Byarangiye. Bamusohora. Njye rero Neri, ntabwo nabirangiza gutya. Ndaje nkuraburize, ndaje nkushyire ku karubanda, abo mwabanaga batari bakuzi bakumenye. Ndaje mbwire Rugamba ko Neri, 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 mbabarira, kwinginze, niba tujye kuvugana. Ndeka tuvugane, tuvugane hanze. Mbese ibintu ushaka gukora ni ibiki? Ngiye kukuraburiza abari hano bose bamenye ko uri umwicanyi. Ndaje nkuraburize. Debora, nari nzi ko turi mu murongo umwe, none mwagize amahirwe mwakira nyine inkuru nziza. Sha, murishima. Ubu njyewe ndi umwanda, ntacyo mvuze, Ntacyo mvuze mbese kuri wowe wamaze kumva uruhande, ntukinyeneye. None njyewe ndakomeza. Ndeka Debora, mbabarira, ndeke, mbabarira we, mbabarira, kuko kuri iyi saha nakuziye. Ndabona nanjye nta si ndabika iki ngo nungukire. Neri, wigeze unkunda koko? Wigeze unkunda? Nigeze ngukunda? Neri, uraje. Igihe wasezeraga se uvuga ngo ubivuyemo, ugiye warankundaga? Ndaje None se murabizi. wowe kugira ngo mbigenze gute? Mbwire Rugamba ko umugore we Neri, atishwe n'inda, Neri. ahubwo ari we wamwishe. Ndaje. Ngo Debora, ibyo numvise nibyo? Rugamba, no, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Debora niwe responsable w'urupfu rw'umugore wanjye Gema. Oya, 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 oya. Byose urabyumvise? Ndapfuye. Ntabwo ariko byagenze, ni ukuri. Bro, mbabarira, mbabarira unyumve. Ibi ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ibyo ukeka ntabwo ariko byagenze. Njya kuri Debora. Neri, ibintu nkoreye kuko ni iki koko? Deborah, how could you kill my wife? Ruga, please. Mushiki wanjye nkunda. Deborah, ibi bintu ugomba kubisobanurira umuryango wose. Mbabarira n'ubu. Deborah we! None se gupfukamye utavuga neza? Eh? Yabaye. Apfukamye gusa, wabaye ikiragi. Ni ukuri pe, ibi bintu nabuze aho mbihera. Ibiki? Gusa ni ukuri mumbabarire pe. Rugaba. Bakubabarira iki? Vuga icyo wakoze, hanyuma tumenye ibyo ari, twumve nuko bakubabarira. Ese barakubabarira utavuze ikintu kibi wakoze? Wakoze iki? Yampaye. Ibintu byakunaniye kuvuga nawe ubwawe ni ibiki? Wakoze ibibi nyine. Ntabwo ati umuntu afite ibyaha bye. Ruga nuko byari. Uri ceceka. Izina rya Yesu. Chéri, baretse kunkanga koko. Aramaze mani. Chéri, ntabwo uri ukuntu umeze. Ruga ni ukuri byari impanuka pe. Yari Impanuka yikize? Yari impanuka. Impanuka icaye se? Impanuka ivuye he? Ni iya bisi, Wari ni utwaye iya imodoka? moto? Impanuka bwoko ki? Wakoze iki? Dusobanurire tumenye ko n'imbabazi baguha icyo baziguhera. Chéri, wagerageje. Wishe iki? Wishe ihene, wishe intama, wishe umuntu, wishe iki? Uri umwicanyi se? Ni urupfu rwa Geri. Mana yanjye, ubifitemo uruhare? Chéri. Wahurije narwo? Ye yaba data we. Chéri, ihangane. Byari impanuka, nuko byari impanuka. Ibyo uvuga ni ukuri? Impanuka bigenda bite? Twe turimo gutongana. Yaba data we. Twe turimo gutongana, ni ukuri ntabwo nigeze mbigambirira. Gutongana se nuko amagambo niyo yatumye apfa? Wamukubise iki? Mbabarira, ni ukuri ntumbabarire papa, ndasaba imbabazi. Taha, ntabwo. Mwaratonganye arapfa, byagenze bite? Wamukubise iki? Nta kintu namukubise, kuri byari impanuka pe, njye ntabwo namwishe. Byagenze bite se? Tubwire uko byagenze. Mubanze mubwire ko mubabariye ni ukuri. Tukubabara utaradusobanurira? Turakubaza uko wabigenze, uko byagenze. Ati, turakubabarira ari uko twumvise uko byagenze. Ariko mubanze munyumve nyine ko ntigeze mwica pe, sinigeze mugambirira, ni intonganya twagiranye. Ariko izo ntonganya ni bwoko ki zidafite umutwe n'ikibuno? Ntuzi ushobora gutonganya umuntu agapfa? Tubwire niba waramukubise ikiti, niba waramukubise Urabizi umuhini, ntabwo niba nagupfakaza ni waramukubise ukuri ishoka, mbishaka. ni ikintu. Ibintu ntabwo. Ceceka, ceceka. Mbega umukobwa udutengushye! Gupfa kwa Jenny ufitemo uruhare? Nta ruhare mbifitemo, ni ukuri. Umupfukamishijwe n'iki? Mwaratonganye umuntu Sobanura. arapfa. Sobanura utubwire uti byagenze bite, tumenye nuko Na tuvuga n'ubu imbabazi. ntiturumva. Ntabwo tuzi Ni ibyo. iki? Wamukubise ikintu, waramuhiritse se aragwa? Tubwire uko byagenze. Reka mbabwire uko byagenze. Niko mwana wanjye, uwo mwana kuri njye, ntega amatwi, ntega amatwi. Kubera icyo uri umunebwe? Kubera iki nta kintu ushaka kumfasha? Uru si urugo rwawe se? Washatse utabyiteguye? Umva nkubwire, imyaka ufite ntabwo ikwemerera ibintu ukora. Mu minsi mike nawe uraba ufite urugo rwawe. Ntabwo ukwiye kuba umunebwe nk'ukuntu witwara. Ukuntu witwara ntabwo biri kunshimisha. Ibyo ni ibyawe, ntacyo bibwiye. Warashatse, urwo ni urwawe, rwiteho. Debora, nagize uruhare mu kugira ngo uze kuba hano. Nari nakubonyeho umukobwa w'inyangamugayo, umukobwa uzamfasha, umukobwa uzamba hafi. None urabona ukomeza uko urimo urantererana, urabona nta mukobwa ufite. Mwana wege, wintera iseseme, wimbuza kugenda aho nari ngiye, wimbuza kujya kwitegura ngo nigendere. Sibyo? Nkubwire rero, njye ntabwo byakunda, sibyo? Ntabwo byakunda kuguma mbana n'umuntu umeze nkawe. Nakugira inama kenshi, uri umukobwa mukuru, urashaka kujya mu rwawe rugo. Ndashaka kugira ngo nawe uzabe wavamo umumama w'ejo hazaza. Ntabwo ushaka kubikozwa, ntabwo uri kubikozwa, ahubwo ibintu byose urabintana. Nta kintu na kimwe ushaka gukora. Wicara hariya ugasiga inzara, ugasokoza umusatsi, ugatembera. Ntabwo biriya bintu ari byo bigaragaza umukobwa usobanutse cyangwa w'icyerekezo. Ejo uzavamo umumama ajye mu rugo. Reka nkubaze akabazo. None se urashaka kugira umukozi hano? Urashaka kwicara hariya ukaba ivaze, noneho njyewe ukanyicisha imirimo, sibyo? Oya, ntabwo aricyo bisobanuye. Ntabwo aricyo bisobanuye. None se umukobwa w'urwego kuki utabikorera? Icyo mvuga Jyewe ntabwo ari n'urugo rwanjye. uko, oya, ntabwo ari urwawe. Ariko njye icyo mvuga ntabwo ari uko ntakora, ariko ndashaka basi ujye umba. Reba nsigaye mfite intege nke. Ibyo ntabwo bindeba. Wimbwira ibintu by'ibigambo byinshi, ibyo ntabwo bindeba. Ibyo rwose ushaka sinzabikora, rekeraho. Umva nkubwire, ntabwo byakunda. Rero ngiye ngomba kubwira musaza wawe, tukaganira, tukareba ukuntu uva muri runo rugo. Ntabwo ngiye naguma kubana nawe, kuko n'ubundi bisa nkaho udahari. Uvuze ngo iki? Ngomba kuganira na musaza wawe, Hey. tugashaka ukuntu Hey. ugomba kuva muri runo rugo. Ntabwo byakunda yuko tuguma kubana be n'ukuntu witwara nabi. Uje ejo bundi, sibyo? Aho kugira ngo twubakire umuryango, uje kudutandukanya. Wiki ushaka kunteranya na musaza wanjye? Bagenda, ntabwo bizakunda, ntabwo byashoboka, sibyo? Ntabwo nabikunda. Nshaka kubateranya ahubwo. Kuki? Uba koko umukobwa ukeye, ejo bundi uzaje mu Ubwo uraje umunterere uvuge ati: "Debora ntacyo akora hano, Debora ni iki?" Eh? Ugenda uvuge ibintu by'ibigambo bitabaho, utume musaza wanjye andakarira. Njyewe ntabwo bishoboka. Ntabwo ari cyo njye ngamije. Ntabwo Ndashaka kuba bishoboka. umukobwa mwiza w'icyerekezo, ufite ikintu ushaka kuzigeza. Ahubwo se ko bigize nka mama warambyaye? Urumva ndashaka kuba umukobwa mwiza, ibiki? Ibyo ni mama wakabimbwiye. Ntabwo nakubyaye, ariko nanjye uri Uyu umwana kuri nguyu. njye, nakugira inama. Uyu utwite aba ari usabwe ibyo ngibyo. Ntabwo nakubyaye, ariko nakugira inama. Ejo bundi uzavamo uzi ko iwacu Reka nkubwire. iwacu n'ejo umuryango. Reka ngo ceceka, ceceka nkubwire. Njye wahereye uvuga wasamye, nkubwire, niwibeshye ukanteranya na musaza wanjye, sibyo? Uzambona. Ye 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 ye, ni ikibazo koko? Ye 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 ye, kwamuraca muri ni ikibazo. Ye ye, ni ikibazo koko? Ihangane. Alo, alo, Neri, Neri, mfasha. Uri hehe? Umva, banguka, babarire, banguka, banguka. Niko byagenze bite kutavuga umaze kugera ku bitaro? Tugeze ku bitaro yahise apfa. Apfa bigenze bite? Nsanze umwana yamupfiriye mu nda, biba ngombwa ko dushaka umuganga aramubyaza. Wowe nande ubyaza umwana wapfuye? Wowe nande? Njye na Neri twarabikavarinze. Ntabwo nakubwiye. Burya nabahamagaye mbabeshya. Mana yanjye! Mvuga ko navuye ku kazi, nagera mu rugo nkasanga yituye hasi. Debo, niwe waduhekuye bene aka kageni, niwe wadukoze mu nda. Mbega umukobwa we! Ibintu byose nababwiye narababeshye. Ariko se ntuzi uriya mwana ko wari nyirasenge we? Ndabishimira, ndabikoze nabishaka pe. Ni ukuri ntabwo nashaka kuguhekura. Debora. Warihekuye ahubwo wowe. Ndakwanga. Nabona ibintu wakoze koko. Kumbe na Neri yari arimo. Yaramfashije. N'umukobwa mubi, n'umukobwa mubi. Ntabwo nababwiye ibintu bya Neri. Niraza Twagira ngo afite amadayimoni mu antuka akangita agakecuru kumbe. Umubyeyi mwambaye ubuzima. Nagize ubwoba bwinshi, mbabare ko bwiza ukuri sinari kubishobora. Ubwo ntabwo nari kubwira biriya bintu uko nasunitse umugore wawe bikamuviramo urupfu. Ntabwo nari kubona imbaraga zo kuvuga. Urashaka gukora ibi nkawe? Ni ukuri mbabarira, ndakwinginze mbabarira. Debora, ntabwo birangirira aha ngaha. Umukobwa mubi ni ukuri. Ndabona ibintu bakora. Uri amaraso yanjye, ndagukunda, nta na kimwe ntakoze kubera wowe. Ntabwo nzabyihanganira. Uratinyuka wica umugore wanjye n'imfura yanjye. Ntabwo nabigambiriye, nabibabwiye. Ntabwo nabigambiriye, ni ukuri mbabarira. Neri yaramfashije ikindi. Neri yaramfashije. Ubyita kugufasha, yagufashije iki buriya? Bagombwa n'igihe. Nzakugeza kure.